Ushobora kuba wamwenywe ko urwagwa waruvunuye, ati ni umurozi, yaje ntumuhe ikigage agahita avuga ngo uri umurozi. Abo ngabo bajya baba mba mbumva ngo bavura za karande nyine, ariko ntabwo ngiye mbazi, ariko ndabyumva. Twongeye kuba ikaze inshuti b'Ijwi ry'Abarangi TV aho muri hose mu gihugu, ari nako tubifuriza ishya n'ihirwe no guhaha mu karonka. Nk'uko mubibona kuri uno munsi twerekeje mu karere ka Bugesera, aho tuba tugiye kuganira n'abaturage, twumva icyo batekereza ku barangi, ese tukanaganira kuri zimwe mu ndwara zivurwa n'abarangi, ariko tukanareba n'imyumvire yabo ku bijyanye na karande, amarozi ndetse n'ibindi bitandukanye. Uyu munsi rero tugiye kuganira nabo, ubu tukaba twerekeje mu karere ka Bugesera mu murenge wa Ruhuha, hafi n'isoko rya Ruhuha. Reka dukurikire rero ikiganiro twagiranye, hanyuma mbere y'uko dukomeza ndagushishikariza gukanda like, share ndetse na subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bitaha bijye bikugereraho ku gihe. Abarangi iyo ubumva ko ari abantu bameze bate? Ntabwo mbazi. Nta nubwo ubazi? Ntabwo mbazi pe. None se imandwa ujya uzumva? Ntabwo nzumva. Abadayimoni se? Mbumva. Abadayimoni bumva ari abantu bameze bate? Hano bari ibikini nyine. Abo ndabumva. Amadayimoni rero uba wumva, cyangwa se kwa kundi wumva ngo afite za karande, uba wumva bikomoka kuki? Mbanze ko ari nk'ibintu wenda by'iwabo, ibintu nazi by'ibirozi. Uba wari uzi se ko abarangi babivura? Ntabwo mbizi. Ibirano by'imandwa, imandwa nyine n'abantu ba kera bakoreshaga iriya myuga yo kubandwa. Nk'abasaza ba kera nibo bakoreshaga ibintu byo kubandwa. Urebye ni nko guterekera ku ba kera, nibyo bakoraga. Abarangi urabazi? Abarangi bavuga ko bavura izo mandwa. Abo ngabo bajya baba mba mbumva ngo bavura za karande nyine, ariko ntabwo ngiye mbazi, ariko ndabyumva ngo babaho, ariko ntabwo mbazi. Ntuye muri shyara. Ntabwo ujya wumva noneho cyangwa wumva ngo hariya ngo bagira ngo ibishitani ngo kwa runaka ngo kwaki. Ibyo byaturutse muri gakondo nyine, bakavuga ngo reka ngende nerekere ibyo baterekereye, hari ibyo aka kanya babagaruka bikabatimbura hasi. Niyo mpamvu bumva ngo kwa runaka ngo hari za gakondo aho nguko nyine. Ibintu bijyanye n'imandwa, bya bindi bavuga ngo ni iby'iwabo bamusigiye, ugasanga byasarishije umwana ku gasozi yirukanka, Terwa nyine n'ibintu bya gakondo bya kera, ariko ubu ngubu bisigaye n'ahantu hakeya urebye. Ni abantu benshi bakibifite. Bagiye barimo bakeya babifite nyine, ariko nkatwe tukiri bato ntabwo ibyo tuba tubizi. Gusa urumva wajya kugira inama umuntu ukuruta wowe, urumva byakunda, kandi abantu babikoresha ari abakera. Nta byansigira ndetse mu rugo ko nta bihari, yaba nsigira ibidahari. Kera byabaga bimeze gute ubundi? Kera byabaga bimeze gute? Ugasanga barambaye ukuntu, ugasanga bafite ibintu bitamirije mu gahanga. Bavuga ibigambo byinshi, ntabwo hari ikintu bitaga imandwa, ugasanga mu rugo hari baracuragura nko nk'aho utuye. Wamubona se? Ntabwo wamubona. Wenda wakumva nyine imigeri ariko ntiwamubona. Ukoma kuri ujya akaba yagiye kera, ntabwo abakiri aho. Ntabwo wamumenya. Rero mu miryango ugasanga birakurikirana n'umwana, ugasanga bimukubise umwana abaye ikiragi, ugasanga umwana agiye Imana. Muba mwarabikuye. Ariko mwebwe ntimuri Abanyarwanda mwese, mbyumva nk'uko mubyumva namwe. Mbyumva nk'uko namwe mubyumva, ntabwo umuntu w'Umunyarwanda wese ntawe utarabyumva ibyo ngibyo. Muba mubizi namwe. Ubu hari ikintu tujya twumva ngo duturanye n'abarozi. Oya, umuntu se ushobora kuba wamenye ko urwagwa waruvunuye ati ni umurozi, yaje ntumuhe ikigage agahita avuga ngo uri umurozi. Abantu bita barangira bazi. Barangira nabo ndabumva gutyo nyine, ndabazi. Wigeze wifuzayo? Namubaga babavuga ngo bavura bavuza ingoma, ntabwo nigeze njya. Iyo wikontorora ukabona ntazo. Habe kabisa. Urazizi se nibura? Ntabwo nzizi. Ese wamenye gute ko zikurimo kandi utazi? None niyo mpamvu uri kubyemera ibyo byose uri kumbaza. N'imandwa ntabwo uzi ko zibaho? Ntabwo nzi ko zibaho. Abadayimoni? Ntabwo nabo sinzi ko babaho. Nabo ntababaho. Nayo ntayabaho. Amadini y'iwanyu mu muryango ntayo? Ntayo. Kwa sogokuru ntayo? Reka reka. Mwana mureke kungonga mana. Abadayimoni. Njyewe rero kubyumva nzi ko ushaka kuhasenga arahasengera, ariko ngubu aho insengero babaye bazihagaritse hari iziri gukora, hari n'izitarimo gukora. Ngubu tuvuge izo nsengero wumva zinzaduka z'abarangi, ngubu ntabwo ziri gukora, barazifunze. Hari abavuzi b'abarangi bavura, imivurire yabo urayizi? Imivurire yabo ndayizi pe, kuko baravura, si bamvuye ariko hari abo nzi bavuye bagakira. Baravura rwose. Kubanguza ibyo byo ko ari amakuru wumva. Kubanguza ibyo byo ko ari amakuru wumva. Amakuru n'ubundi ntabwo ariyo mpamvu natwe tuba turi kubaza. Murashaka se mwiki? Turashaka kumenya kubandwa, guterekera, noneho na bya bindi tujya twumvaga ibishitani biba mu miryango. Ubwo se utangiye kundaguza uramangaye? Ariko umusaza agomba kugusigira amateka. Ntabwo mwebwe si imbaraga mfite aho muzaraga. Mufite abana inzaraga nkaba amateka, niyo bose ko mucuruza, muracuruza se mubikukira mwebwe. Akareka. Hari ibintu bita imandwa. Urabishaka se ukoresha iki wowe? Urabishaka ukoresha iki? Oya nagashaka ko hari umuhibi bw'imandwa no kubimenya amandwa ngo ni ibiki. Amye aho ngaho. Umva nubona ko mukora ibyo byo mwarize koko, sibyo? Iyo byo sheshe mushake kujya mushaka inyungu zanyu. Gusa ndawe byanyu muzakora iki gihe. Ubu neza neza imandwa muraziduhisha. Cyangwa uvuga ari waziza. Imandwa koko uraziduhisha, waze kutubwira aho zihere. Muzaze mu rugo wanjye habiri mu isoko. Kandi nawe uri umuvuzi. Yatanze kare. Iyo kuvura si wo muti. Televiziyo farumasi ngiriya yagiye simvura. Hari ibintu by'umuco nyarwanda ujya wumva harimo bitwa imandwa, abapfumu, guterekera, ibyo bintu byumva he? Kareka nabibina. Wowe iyo ubyumva si ubyumva ari nk'ibintu bimeze bityo? Umva ari ibintu bibi cyane, nta naho tujya tubyumva inaha. Ujya wumva abantu bitwa ngo ni abarangi? Abarara? Abarangi. Barangi? Wapi? Bavuga bavura muri gakondo se cyangwa bavura gakondo? Ibyo bumva? Ibyo bumva se bavura abantu bagakira? Ntabwo ndabivuzaho kuko ubu sinamenya, kereka nk'umuntu waba warabivujeho akabona bikunze. Naha dusoreje ikiganiro twagiranaga n'abaturage bo mu murenge wa Ruhuha, akarere ka Bugesera, mu ntara y'Iburasirazuba. Mwagiye mwumva uko batekereza n'uko bumva ibijyanye n'abapfumu, imandwa, amarozi. Tuzajya tubagezaho ibiganiro bitandukanye byo mu turere tundi dutandukanye ku myumvire yabo ku mandwa, ku byasizwe n'imiryango yabo, icyo babyumvaho n'icyo bumva abarangi babikoraho, ari nako tugenda tubashishikariza ibyiza by'abarangi. Mwakoze rero, mugire ibihe byiza, tuzasubire ubutaha.